Kera amapfa yarateye, izuba riracana, ibyatsi n'ibiti biruma, biragwengera. Nuko ibitungwa byose bibura icyo birya, ibintu biradogera, abantu bakajya guhaha aho imvura yagwaga. Hakabaho ihene ikitwa Ruhaya, nuko iza kubwira izindi hene zose iti: "Nimuze tujye guhahira muri ririya shyamba rigwamo imvura, turishe ubwatsi bwaho, amapfa nashira tuzagaruka." Ihene zose ziti: "Ni koko, ejo turazinduka tugenda." Nuko Ruhaya iti: "Nyabuna murakomeza umugambi, ejo muzazinduke." Nuko buracya ihene zose zirakorana ziragenda, ishyamba zirarimena, bigejeje ni munsi imvura iragwa, ihene zijya gushaka aho zugama, zibona isenga ari rwo rutare impyisi yabagamo, ariko ihene ntizabimenya. Nuko Ruhaya izijya imbere, impyisi zibonye iti: "Murakaza neza mboga zizanye." Ihene zose zirugama ariko zifite ubwoba. Impyisi ibonye Ruhaya yuza irayibaza iti: "Ese sha Ruhaya, urarya uduki?" Ruhaya iti: "Ndarya utwungu cenge." Impyisi iti: "Wampaye nanjye nkumva." Ruhaya irayisubiza iti: "Henga ngutumirize bakuzanire." Nuko Ruhaya ireba amashashi y'ihene iti: "Bana banjye, mwumve icyo ngiye kubatuma, ndashaka ko mujya guca umuti wa mperezayo." Nuko ihene zirasohoka ziragenda, zirahera ntizagaruka. Haca umwanya munini, Ruhaya ibwira impyisi iti: "Urabizi, natumye abana b'ibizeze, henga nohereza izindi zijye kukuzanira utwungu cenge." Nuko Ruhaya ikurebera ihene z'amariza irazibwira iti: "Maze nimugende mujye kunzanira umuti wa mperezayo." Nuko ihene nazo ziragenda zirahera ntizagaruka. Impyisi irategereza, ihebye ibwira Ruhaya iti: "Ohereza izindi, dore na za zindi zatinze." Nuko Ruhaya yari izi ko impyisi ishaka kurya abana bayo na za nyina, niko kuyibwira iti: "Henga nohereze izari zisigaye, ndore ubanza izagiye mbere imvura yazishe." Nuko Ruhaya ibwira ihene z'amajigija iti: "Nimuze mbatume." Ihene ziza zose, irazibwira iti: "Namwe nimugende mujye kunshakira umuti wa mperezayo." Nuko ihene ziragenda zigumayo ntizagaruka. Ruhaya imara imwanya iti: "Yewe, ngiye kurara aho imvura igeze, maze nzihamagare zize zatinze." Impyisi irayisubiza iti: "Genda uzihamagare, ariko nuzibura ndakurya nta kabuza." Nuko Ruhaya iragenda, igenda yihamagaza ubusa, ibura icyayitaba. Yigira hirya irahamagara, irakomeza iragenda, aho bugeze irashibura iriruka. Impyisi ibiyanga mu nda, ihubuka mu isenga, ibona Ruhaya irashubera hakurya. Nuko impyisi ishyira nzira, amaguru yabangira ingata, reka si ukwiruka, iraca ibiti n'amabuye. Ruhaya iza gukebuka inyuma, uko yakabikenze ibona Warupyisi irabutabuta mu nyuma zayo, ikuramo nayo. Impyisi irayibwira iti: "Ntusiga uranjwa." Biriruka bimara imisozi, iti: "Genda shahu mpenze ubwoba, ntuzongera kumpenda ubundi, habe ku manywa nkurye, habe mu gitondo nkurye, turi kumwe na burya bwa ryari." Nuko Ruhaya nayo iti: "Tyaza amenyo ngo uzarya Ruhaya." Impyisi irangije irataha, igenda ifite umujinya, irakariye Ruhaya, uko yibutse ibya Ruhaya igakubita agatoki ku kandi. Nuko iragenda itinda mu isenga ryayo, igeze aho iribwira iti: "Ngiye kureba Ruhaya." Iza mu gitondo cya kare, igera ku ngo z'abantu igihe agasusuruko kamaze gukwira, maze isanga Ruhaya iziritse ku misoto y'ikigega, iravuga iti: "Si jye wagushyikira, mbega noneho Ruhaya ko nkwifatiye, urankizwa n'iki? Urambeshya iki kandi urabigenza ute?" Ruhaya iti: "Uramaze, undye uko ushaka, nta mbabazi ngusaba." Nuko impyisi iti: "Ongera umpende ubwenge nka mbere shahu we." Ruhaya iti: "Noneho wanyishyikiriye, sinjya kureba ngo mbeshye, uranyica nta kabuza, ibyo ndabiruzi, ariko rero wanyica wagira, ureke tubanze twivuge, niko abashaka kwicana bose babigenza." Nuko impyisi iti: "Ibyo nabyo, ngaho ivuge nurangiza nkwice." Ruhaya iti: "Nimara kwivuga wowe se ntabwo wivuga?" Impyisi irayisubiza iti: "Wakwivuga ugiye gupfa, nkaswe jyewe ugiye kukwica." Maze Ruhaya irivuga iti: "Pfu me me." Impyisi iti: "Reka nanjye nivuge rero, hu hu." Abahinzi bari hafi aho ngaho bumva urusaku rw'impyisi, baza biruka bose, basanga itararangiza no kwivuga. Nuko bose bayita hagati, bayivuza amahiri n'imihoro, impyisi ipfa ityo. Si jye wahera, hahera umugani wa Ruhaya n'impyisi.